Să
Mama ja. Ije muhamagara. Eh. Eh, tuzimugurishira itazigira. Ese mabusha nako kurisambaza zo kurya. Isambaza. Isambaza se murazishira. Zifite maze. Nziza cyane byatari. Ndore nubwo nta nabipanze muri gahunda. Nta kibazo ariko nubundi sarubwo ruhahase nubundi wasaha bari susa kurya dore. Ubuntu meze neza. Niba nunsi ngizine. Ibihumbi icumi. Kugirango no kubera ibisambo byatewe wa muntu we udufaranga umuntu aracyapa kudushyira hafa yabare rwose itandatu nayo ngayo ariko nange ntabwo tuguhenze uzujye ku isoko ikintu barundanya kubara ibirungo barubugari usanga bifashe uzujye ku isoko hasi ntabwo azibonera hasi amafaranga 12 nuko nzi ko ari intungamubiri Babuja aruzuye? Barureba rwose aruzuye. Kugira ngo siyo nari nsigaranye jyewe. Imwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani. Ibihumbi bine, bitanu, bitandatu. Mabuja aruzuye. Ariko gutaha muzangabanyiriza rero. Nta kibazo tuzagwana byinshi mabuja. Ngende tuyarike rero. Thank you.
Kanjenda mpindo ni mpijenda. Ako nagichi gari namba mpijenda rimeza kuchi. Funguzo genyine ubu ninde wakinguye Yesu nzagira urubyaro nashatse ngira urushako nabyaye ubu koko amaherezo naya ubu nzaruhuka bigeze niko narabivuze ntishyamba sibyo Ari! Ari!
ariko mana ase ni ari hafunga kaneza ukabyara ne wabyara nawo hakana bana washe ryari ndeka nje none aho uri kwivugisha ari zana ya amafaranga umuntu ajya kwirira ibide ya wa hamagara hari yasari hehe kosa ngo ngeze aho nkabonera ugira urampamagara kandi ari ugira ufunguzo genyine eh rozo ubwo yakiyishingure ubuse ntureba ufunguzo zinze fite sanze harangaye imyenda ye imyenda kize uru rugo nta kintu yebabawe nabo ambwire ko amafaranga yange yari bintu ureba dore no kumugoze nawe mukenyero wanje nta kintu kiri muri uru rugo dore umugozi ngundo umukenyero wanjye wagiye igitenge cyane cyagiye nta kintu niki rugo ngo yanjyane igikapu igikapu njyana ku ishuri igikapu se kijyanye hajyanye amakaye yawe se wowe yagiye na yaranshutse ngo baracyaka ngo bigano ngo mu igikapu ngaze ngakimbiki igikapu cyo kirimo akabuto kumwembe nta komborojwe none de ukeneye cyamuri Ubu si ibyo ni ibiki byaturutse ibyo ni iby'amavuta ngwino umubwire nungutse igitekerezo